Oh my people, wagwan de ya youths, yedem kom ya good bad boy shot a cooler believer champion mosa con calafrey, the teacher, the police, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the real hustler, the real monster. I live the life I love and the love the life I live. Yeah, yeah. Ra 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 racine, changwa se umuzi, kano kanya kuri yago TV show. With kwa Ish Kevin, Trappish Gang, Trappish King, Trappish Trappish, all the way from Kigali, Rwanda. Aje gwisi. Man, nda ino mikro nje gute nyara sine, wundi musuhuza banyarwanda. Yeah. Waki wakara kuro uta hana kundiga chingunda fitu leni geji yo duhuye bibitumba tumpa yeneza nkeva na damu bahazi tunda hindukira gato nkubiti yakabgana igari ndaritwa rugatangira kunje nzara rimaze iminsi risa nabinyuza mu kinamba fitu umwuko mwiza dore nsunga impande zose dore nkamye nyanja kuko ngenda ni nkuni ya Mose bibigenda slow mu piramide ya Maslow cukura hirya hino mpaka mvubu iyo Nairo fana bulldog stira ririmba mukani ha waki waki yinjiye mu bwami bwa Kaira, baby love you, please mbwize ukuri rahira waki waki tamira gahinje bere marira ndashaka kugusarisha ndashaka kukuryamisha nibinsa binajimisha shimpfunyikire minaji dude nishinzuge nyinshi waki waki jya mindane shyiga ryawe rirashyuhura ku nsese kagaki hani kati kati waki waki funny funny ni waki waki mami mari ni waki waki ni waki waki katika tiro beka waki waki fati fati toisha waki waki funny funny nongela waki waki doru kunu risani ya gizi penti ya papi waki wache kuri drip na majiz fati na gache kari sexy na mahips kuma wet lips iri sweet yolo queens akabijaza no mupetu wundi mgete bonfis ekejiel usangi bijana bika nuye bishaki niga nganje ngombe jane kukibuye kesh na maha indare pose nziri tuye imbye rambiance bigi wawo birarute esamedi muri benzi nyira mwiza o Valerie nuri sempre singa sifa ufita majezi hukora puru kambatiza maze nkiyongera ku gisopu na gapiza waki waki wa lompe kada chick na waki waki kwa nyonge la daddy oh ufite hasi hashuhirangi pasi yani jezi ndani benda kora magic This is Kevin, your trappish boy. Yeah, hola, hola. Yeah. We giddy. Subizi yo mikro. Mwarimo musuhuza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi. Nuko nguko Ish Kevin ndetse na Racine babasuhuje. Mwabyumvise ariko? Mwumvise uburyo abahungu basuhuza abaturarwanda baba bari mu gihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu. Racine ndakwakire kuri yago TV show. Murakoze cyane. Umeze ute? Meze fresh kabisa. Murakomeye. Byatari. Ish Kevin wewe twaherukanaga nawe ndakwakiriye. Murakoze cyane. Ni ngo waki waki ni? Ni gucyangwe na majiz. Wasomye comedy z'ikigano twakoranyeje ubundi? Comment nazisomye ariko nabashije gusanga nta negative comment nimwiri mu. Ibintu ni fire fire. Haje gushya. Nta wavuze ati ni ibishego gusa ntacyo bimaze. Okay hari no wavuze ko ari ibishego ariko wavuze ko ari ibishego ntiyabyise bibi. Yavuze uti ibi bishego no muriro. Haje gushya. Gake gutyo. Hanyuma Racine ikigano nakoranye na Ish Kevin yaravuze ati ndagira ngo ibibazo umbaza ku gitero cya Racine bari uzabyibariza. Ndagira ngo ugiye kongera urape mu gakeya udusobanurire ujya kwandika kiriya gitero wagendeye kuki ese kuri wowe waki waki ni iki kuko Ish Kevin yaravuze ati waki waki ushobora kuba amafaranga ushobora kuba iki wowe tubwire kuri wowe waki waki ni iki. Ya urumva song ni ya Ish Kevin. Nge yaramamagaye nze nyiririmbemo ndavuga ati se ni ibiki waririmbye ngo waki waki ya mbere yo nari nyize. Ya arambwa ati waki waki ushobora kuririmba amafaranga ushobora kuririmba mukobwa ushobora kuririmba iki cyo cyangwa n'amajizi kiyo ari kumva rero nge narimbye ku mafaranga to. Waki wakara kurota anakundi gacira inkonda waki waki wavuze ko ririmbye ku mafaranga amafaranga yararose ni ukuvuga ngo amafaranga ngenda yakurunda yaruta ukumva anakundi gacira inkonda ndakunda uzi ko ari ikintu giteye ubwoba oji ukumva ikintu giteye ubwoba narasi nk'umuntu ugira no nyine waneye ubwoba ubwawe umuntu ni ikintu giteye ubwoba twemera nk'igisimba mwahuru kwirukanka nicyo kintu navuga nk'umuntu w'umugabo wa danje nawe ubgacira inkonda kubera kubura amafaranga yeah anakundi gacira inkonda yeah fitelene gage iyo duhuye bibitumba
twambaye ne iki niga kabor gapima igapima imvura gapima imvura abantu bize geography barabije eh barakaze yo huye na amafaranga nese naguzi amafaranga uburyo sinabwo bise ko kumuhego w'imituku n'iki imvura imvura ya nitumba eh iyo ufite rene gajyo iyo duhuye bibitumba twambaye neza nk'Eva na Adamu bahazi tunda Eva na Adamu bahazi tunda icyo gihe bari bambaye ubusa urabyibuka neza ko bahise babona ko bambaye ubusa muri bibiliya barabivuga bakimara kurya itunda bahise babona bambaye ubusa ubwo namwe mwaba mwambaye ubusa no ubusa bwo mu mufuka navugaga noneho ngiye oji komeza twambaye neza nk'Eva na Adamu hindukira gato nkubiti yakabwana uwo ninde wabwiraga nayo mafaranga yarambabaje bro nyakubiti nkoneza kabwana Igare ndaritwara ugatangira kundi nza najya guhiga n'amafaranga ndi ku igare nkumva iri kunosha kugira ndi nsubire mu rugo biragoye mfite umwuko mwiza done nsonga impande zose ukumva dore umwuko nuhe umwuko nubugari nukuvuga ati ahigira impande zose my brother wakiwaki nifungo we hustle we struggle mfite umwuko mwiza done nsonga impande zose dore nkamye nyanja kuko ngenda ni inkoni ya Mose inkoni ya Mose ugenda ni iyihe inkoni ya Mose mane nagahigo bro ni courage Kuko Mose yarafite courage ajya guhagarika ya amazi ukumva ni inkoni ya Mose nana uwamwunganiraho gatuya wala mwunganiye narire gihe cyunzi cyo nuko byo byonyine niba umuntu ari umuhanzi kugira twika kubita abantu imirongo ye niyo nkoni yitwaza yego ni ukuvuga uti mfite umwuko mwiza dore nsonga impande zose mpigira impande zose kuko ngenda ni inkoni ya Mose kuko iyi mirongo mba ndimo ndabahereza ntago ari ibintu bya hafi ahanga oji oji komeza dusobanure ya bibi ngenda slow muri piramide ya Maslow no hajemo baby ntago bikiri waki kandi waki kuri we n'amafaranga hajemo baby amafaranga ni sheri bro ndati baby ngenda slow piramide ya Maslow layizi aba piramide ya Maslow ni naga piramide abantu wenda biza ibintu bya marketing cya muri za history bigenda biza mu Maslow uburyo umuntu agenda atera imbere none ngiye ahera kuri za guhera hasi za Safet needs za Ego needs n'iki none nange ngenda slow amafaranga ngenda gake kugyanje n'indenge zo step zose cukura hirya hino paka mvubu iyo nayo none iyo mvuze nayo ni ibintu bita ma word praise muri hip hop nuko bazi navuze pyramide pyramide ba mu Misiri niri ba hehe iba mu Misiri naho nuko nacukura muri iyo piramide no yo muri Misiri kujya none nzabone na yamazi atunze ano mu Misiri bro fana burudoge stira ririmba mukaniha ukaniha ninde wabihaga uniha na amafaranga mani burudoge afite indirimbo yitwa amafaranga ari kumva ari kumwe na King James ari kumva burudoge yaririmbye amafaranga none arananiha nagashaka no kumwiyerekana we nagashaka kutwereka amafaranga Oji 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 Ish uri buraze giki Ngufane sire Come farà che era niente? Yeah. Era zero umurezi mari. Umwana neza ba pipo akajyana ibindi bindi. Mani ibintu uri gutekereza Imana ikweze bro. Yeah. Yago kabisa. Oya. Yeah. Umese. Bana stile budoge ririmba mo. Ukaniha. Amafaranga? Eh kumva. Amafaranga Amafaranga ni ndirimbo ya Bordeaux. Ni ndirimbo ya Bordeaux bwo. Yeah, yeah. None se amafaranga ni amane. Uniha umundi nko kwanga ikintu. Ni kwa kundi ubugikunda kikakwanga cyo nyene. Kira ni hakikiyangira tu. Amafaranga ntago ngushaka wa musore we kumeza kubitwe. Fana Bordeaux stirimbe wakiwaki yinjiye mu bwami bwa ukarira. Ubwo wakiwaki yinjiye he? Mbona amafaranga yinjiye mu bwami bwande? Eh. Bwanje nkarira. Ni n'amafaranga sizi ko duhora turira mane. Nk'umuhungu ngufite amafaranga uhiturira. Ubi muri kumuhora uhururira wewe ko ubi yagonje wakukubwira uti wanye ni ukanguriza gitano. Ugahita untura marira. Kandi wakiwa kuyifite mu mfuka hafa. Wakiwa kinje mu bwami bwa ukarira. Baby love you. Please mbwize ukuri rahira. Wakiwa kitamira gahinje marira.
Ndashaka kugusarisha. Ndashaka no kujya kuyasengera rwose nkajya gusari mu muri mosque rikomba. Pakanyabonye nuko navuga gusenga. Ndashaka kukuryamisha. Amafaranga ubwe nka yaryamisha ngavuga ati n'ubu ngunda yafite wallahi. Oji, oji. Boom. Okay, ongera ikubite none. Ah, waki wakara kurota. Oh, hanakundi gaciri nkonda. Fite rene geje yo duhuye bibitumba. Twambaye neza nk'uko. Eva na Adamu bahazi tunda. Hindukira gato nk'ukubiti yakabwana. Igare ndaritwara ugatangira kundi nzara. Rimaze iminsi risa nabinyuza mu kinamba. Fite umwuko mwiza dore nsunga impande zose dore nkamye nyanja. Kuko ngenda ni nkoni ya Mose. Bibi ngenda slow. Muri piramide ya Maslow. Cukura hirya hino paka mvumbo iyo Nairo. Fana bulldog stira rimba mukaniha. Waki waki yinjiye mu bwami bwawo karira. Baby love you please mbwiza ukurira hira. Waki waki tamira gahinje bere marira. Ndashaka kugusarisha. Yeah! Ndashaka kukuryamisha. Ibintsabi na Jimisha shimfunyikire menaje dore nishinzuge nyinshi waki waki jamye ndani kigari yawe rirashyuhura ku nseseka gake hani. Katikati waki waki. Seseka nseseka gake hani. Misha shimvangire minaji iki? Ni ibintsabi na ji. Misha shimfunyikire menaje. Yo shashi ni ihe. Musa nawe noneho. Uzi ko atangiye kunchallengeinga kandi amafaranga yewe ni ibintsabi naji ni ibintsaba energy nyine byumva. Eh. Mishashi funyikire minaji. Yeah. Mishashi wavugaga ni iyi. Ishashi. Eh man, ni kofi. Ni kofi bro. Funyikire minaji mereza umukobwa umeze nka minaji nyine. Mupfunyikire n'amafaranga nawe. Mishashi funyikire minaji ushaka kuyamupfundikire. Hanyuma useseka ngo ushyiga ryawe rirashyuha urukwinseseka gake hani. Kuvati. Gake hani. Nukuvati ati ngenda gake gake kuko nzi kugoye kukubona nyine amashyiga arashyuye kuyinjira muno kuvanga ngo nikwinjira mu bwami bwawe biragoye cyane. None ngenda mu gake gake yato. Yaya. Sha. Hari ibibazo ntajya nkunda kubaza ubundi. Abantu bakurikirana interview zanje umunsi kundi barabizi ko hari ibibazo ntajya nkunda kubaza. Ariko uyu munsi ndabibaza tu. Reka mpere kuri kintu kibazo. Rasine utubwize ukuri sibyo? Nubeshya. Hari abantu ndi busabe kuza bakandika kuri kino kiganiro munsi yacyo bakandikaho nibubeshye rasi uracyari imanzi jandi imanzi bro kuri guseka mane sinu sanswe narakora ubukwe so gurumba nabitinyuka nasoni naba mfite uracyari imanzi eh nyagira umukobwa wandika ngaha ku kiganiro wenda avuga ati rasi narabeshya uri bubyemere cyangwa uragira ngo arimo aragusebye. Ese suzi ko abahetaza ari benshi cyane. Ari ku ndimanzi kabisa. Ndimanzi bro. Navuze ko ari ibazo najya nkunda kubaza. Ariko kuri no sho ndabibaza tu, ndabibaza. Urabyemere. Ko umusaza umutunge mikoro ndabona cyo cyangwa dufitanye yago. Warundwaye inzika. Urundwaye inzika bro. Ibaze mama yamenye yuko utakaje ubumanzi narakora ubukwe. Unavuga iki? Uracyari imanzi. Ndi imanzi bro. Ntambwo murakunda naho. Sha. Twarakundanye ariko ndi nka babiri bonyine. Ya. Bashaka kunshuka nkanga. Bashaka kugushuka bo kujyana mu bikira. Nyine wenda bashaka kunyambura ubumanzi nkiyangira. Basuhuze. Ndabatahije. Nje ndabatashya. Basuhuze nyine ngo ite weru nakuri hano. Oya, izina nako nari menco niga Korodina se koko. Ngwamusuhuje. Urabo turakagaririmbo? Bose ko ari babiri abo batubwiye. Reka mbaturakarimbo kanjye kitwa yarakwibagiwe. Yarakwibagiwe. Hey hello, urahunshuti natwaye umukunzi. Numwamikazi bwami nago yaje mu buhunzi.
amaso ujya kuzira nka ya mata y'umugenzi niba kwibuka mu byejya kujya kuza amabyeri buri munsi nijo teme n'ujye umukumbura umukunzi ujye unywa kwa riteme uko musimbiza nawe ujye uterura ritere wari uziko azaba indembe none akomeye nk'urwembe hakajwe kiwe disiyo n'ukikumva wumva ibiganiro by'amaradiyo y'amaso yaterekaga ubu ninjye yerekeza uko akamasaje n'utubiza ubu ninjye umuraraho mu mumere peace please ubonatse misi misi yorex muri next wo wita ex nisi wo witaga icyuma namwe mbitsa andi mavisi aduru watagushishe rimwe twaje shakoshe dread na retushe wiyamira ariko n'utushe hanga amaso verne fermera bouche n'ukenere push ndasamye ndakurya mbushye ya bintu nk'ibyo yamaha ubu ni wowe uriho senguhoraho atazagira umukoraho ndumva ariyo magambo agize chorus y'indirimbo ndimo bakoranye na Pasi tugarutse kuri Ish Kevin Ish yela yela wagwan cool cool my brother business ibintu n'umutekano ndagira ngo utubwire yes sir ubusobanuro duhawe na Rasine yes sir kuri wowe kandi uvugisha kuri urakunyuze kubiye ni gitero cyo bitewe nuko nzika ariyo topic namuhaye ajya kwandika ntago yaba yaranditse agenewe agenekereje kubindi yanditse topic namuhaye so that's the OG stuff yes yes brother ariko abaraperi bose cyangwa abanzi bose baririmbye muri ino ndirimbo umuntu yababona yababonera icyarimwe byashoboka kubabonera icyarimwe nziko bishoboka byaterwa na grind n'undi ya Mr. Yago urya ari bubavugisha n'undi ensko byashuwa nta kintu rega kitashuwa uretse Shizo harya Shizo yasubiye muri America Shizo ni uri muri America azagaruka ryari abakubwira uti za December hafa aho ngaho ni muri Shizo ariko byibuze Rasine Ish Kevin Buddha Next the General Juno abo twababona abo baboneka rwose baboneka ni gahunda cyane si nari nkumbuye igitwenge cyayo mana Yago TV show byose arabivuze yese bishize niba menya ko yivuze none bariyica bariyahura cyakoze mana indirimbo waki waki ndi mu bantu barimo kuyumva inshuro nyinshi ndi mu bantu banayireba inshuro nyinshi ariko rimwe mu bitero bya Evan byatumye nsheshura umeze arimo igitero cya Verasi Amitero cyesha ebana shuru muhizi w'amafaranga nze guhiga amafaranga bro nubwo yabaye yanga yanze kabisa ndacyatakambira nayo nimba yumva indirimbo yumva kwaki ubu ngo ufite umukunzi rasi sha wapi unawo hari nawe kabisa haraburikize sha ntagaraboneka nyine kumbe waririmbaga ari amagambo utaranaboneka nta amafaranga ari yarega na amafaranga wese kwivanga amafaranga n'umukunzi umukunzi ntarahunika waki wakara kurota hanyuma Ish Kevin ndagira ngo tubwire feedback z'ikiganiro cya mbere twakoranye apana icyo twakoze mbere ikejo ubundi giheruka nizi ku ndirimbo waki waki feedback ni nziza nambi nabonyemo ko ngiye nasomye comment uyu munsi already maze umunsi umwe kuri YouTube interview yacu nasomye comments z'uyu munsi na comment indisha umutima nabonyemo nabonye meze nshimisha gusa yes famiye yari yareba kira kiganiro famiye bari yekenge nibo bantu bambeje bambere bare ibiganiro byanjye baba ari maso kabisa baba rekenge baba ari yekenge ngute baba riziye ya man hari abantu bambwiye bati uwo muhungu ni umuhanga ndagira ngo ubwo reka mbibaze muri rapere mugenzuye muri kumwe rasi ndagira ngo tugure uburyo ufata Ish Kevin yes ya Ish Kevin mumenya kandi ibyo uvuga ntubivuge kwere ko mwishye oya noti nawe yabikubwira ninge muntu wa comment inzu umuhanzi kuri YouTube ya Ish Kevin nabonye indirimbo ye ndavuga ati what fuck uyu muntu igafite slang zihariye ngiye nkunda umuraperi uri creative ufite na unique yiwe Ish Kevin na muntu barapa kimwe n'umwe handi umva umuntu ukumva ushaka kumugeranya n'uyu nguyu ange numva indirimbo ye nahise njya kuri YouTube yiwe ita nkomantinga aho so yarazi kuwendana na muzi niki kwenda abantu bamenye imbere yiwe ewa nandika comment ndavuga ati bro ndemeye kabisa uri very talented ya Ish Kevin ni umwanditsi mwiza afite style nshyashya ya drill ari gukora nubwo wenda mu Rwanda nagera atera imbere cyane ko nayo nshyashya ku isi yaba pop smoke afite trap ishiwe yandika neza afite amatopic meza agwa muri beat fresh azikwatinga so afite swag man whatever kabisa ni umuraperi mwiza ya ari muri favorite rapper banje muri new generation ya man hanyuma Ish Kevin yes sir
Wowe ni iki uvuga kuri Racine? Racine umufata gute? Ibyo uvuga ntubivuga kubera ko mwicaranye cyangwa se kubera ko muhuriye muri interview? Nawe arabizi, niyo tutari kumwe arabizi cyane Racine. Niyo mvuye kubwira kuti nawe yabikubwiye. Racine ndamwubaha, umuntu kwese respect nawe umuha respect, kandi nawe ubaye umuhaye akayiguha kuko yabonye umuhaye respect, kandi mufata nk'umuhanzi one of the most talented rappers dufite mu Rwanda. Of the most kabisa. Nje na nubwo natinya kubwira uti niba ari na top 3 arimo. OG umuhanzi nuba nkunda kandi Loki afite love kwa ku new generation. Iki uburyo ngiye mbibona na buryo nifuza new generation yacu kubimeze. Ngiye nkunda nifuza love urukundo. Ese kuki ngomba kumva ko ngiye ngomba kugera hari yangiye nyine tu. Yeah man. Just take some home mujyane mu bigeranemo kuko ibintu biri hamwe nibwo mu buni biri big buri wese akabona ibi satisfying ibimuhanze. Ariko iyo ushatse ngo wewe nyine gutya utwo duke uzaturya ibihe byose kandi ugume hahandi. Yeah. Hanyuma twinjiye mu gace kambaza nkubaze. Yes sir. Iyo twa hostinze abantu babiri tugira gace kitwa mbaza nkubaze, ngiye guhereza micro Racine akubaza ikibazo, nawe umubaza ikibazo. Yes sir. Yongera kubaza ikindi nawe umubaza ikindi. Racine ufite ibibazo bibiri kandi bikomeye. Ish Kevin ufite ibibazo bibiri bikomeye ugomba kuza kubaza Racine. Wenda ya niyo mahirwe yonyine ubonye yo kuba wabaza ikibazo Ish Kevin. Ish Kevin wenda niyo mahirwe ubonye yo kuba wabaza ikibazo Racine. Tera kuri Racine. Yeah, Ish Kevin. Yes. Ubwa mbere umbona wumva indirimbo yanjye cyo yireba. Warayaktinze gute? Ubwa mbere mbona indirimbo yawe mu byukuri nari ntaratangira n'umuziki. Bwa mbere mwe ndirimbo yane natangira umuziki. Nagize ubwoba, nakundaga umuziki. Nakundaga umuziki mvuga uti ewane ni time tu nange ibintu nzabijyamo kuko narandikaga ndumva story ndende nibwo tutayiganiriye kwa yagari kuwe twarayiganiriye azi story yanye nange nzi story iyo. Yeah. Rero ebane nagize ubwoba ndavuga uti se ko mbona abantu bari big noneho ari benshi uyu muhungu noneho umuntu azamuca he nyagasani mana. Ariko mbijemo kubwo kuba ari byiza bigira ababikunda birangira nawe Racine bimugezeho nawe arabikunda. Iyo mbona indirimbo yawe uburyo nari reactinze navuze si burya bwose kubera ko naricaraga nkareba music ihari nkabona like imaze igihe kirekire cyane vibe ari zimwe. Nge numvaga nshaka ibintu bishyashya nanjye like update twa-updating nyine dushyireho ibindi trap nayo yari nshya nanubira cyane natwika. Ariko trap yonyine buri muntu yaramaze kuyijyamo navuga uti let's update ourselves. Evan mbigiyemo rero yavuga uti nkibona Racine navuga uti Evan OG nigiri gukora modern stuff kabisa cause vibes ziratandukanye na za vibe nanone za kera OG. Sultan kumubaza Racine we indirimbo yanjye ukunda kurusha izindi ni iyi? Eh nkunda ka gacuku bro. OG blessings. Kagacuku wayira paho ntago nzi gufata mu mutwe nari nayimubwiye ntago nzi gufata mu mutwe nicyo kintu nzi ariko kagacuku ntanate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 t
bwa mbere ujya muri studio bwa mbere yes sir ugiye kuri codinga eh bya kugendekeye ute kugira nge studio ubwa mbere note suko kujya studio yeah. ujya kuri microphone ugiye kuri codinga gitero cyane cyane ubwa mbere ndi codinga njya kuri microphone ni nawo munsi namenye nkavuga uti bitewe na feedback nahawe n'abaraho producer Evi Kiki ne wandi codinze bwa mbere ndi kumwe na White Man twa twagiye gukora indirimbo yitwa Rap the Bang reaction bampaye na feedback bamereye aho nasohotse muri studio ebana n'ikizere kinshi cyane ubuti njya kuri microphone bwa mbere amagambo nabanje kumvamo nuko ndi mu kazi kandi nshoboye kuri verse ya mbere naratwitse muri make ikibazo cyawe cya nyuma ikibazo cyanjye cyane ubuse nkubaze iki papa no kuvuga ngo indirimbo yawe ya mbere yeah ya mbere wakoze ndayizi karaga huko yeah ni gute wabiye umu director wayikoze byarankanze ni umu director uri big nameless yeah ni gute like how did you ni gute wabaye wa contact wabaye kuko iyi ari ubwa mbere ku ndirimbo ya mbere ibintu bibigo na numu director uzi
Ewa kugira ngo nabashe no kugira uwo approaching biragoye ni gute wabashe gukora video iri big kuriya kandi ariyo ya mbere. Yeah, nameless nge nago nigeze mu approaching urumva nasoye audio mu kwa kane. Nameless nge ndekera kuri Facebook. Arambwiye ati bro ndashaka gukora ino video duhure. Mfite ide nakora. Ngira niba abapiti bitira amazina y'abandi nyine. Ya bita amazina kwasanga yise ngo Nameless Campus. So shout out kuri bo yaramfashije ku ndirimbo ya mbere bana success. Yeye aza kundeba ahantu nakoraga anyereki arambwiye ati ayinkoreye ubonera video. Ariko nyereka ko ngomba gushaka ibikoresho ari amagereza twubatse n'iki. So nago nari meze nabi cyane kuko cyo nimfite akazi mbona uburyo ari mu big director. Ndavuga ati nimba nyorereje ku buntu akambwira ibintu nsabwa nta kuntu nabibura. Tukurana fresh indirimbo arayimereza abana yaramuritse kabisa mu gihugu cyose. Yanda namushimira Nameless Campus. I respect for that first video kabisa. Na wundi muhanzi narinzi wakoze video iri big nkiriya ariyo yambe. Agace kambaza nkubaze tukavuyemo tugiye gusoza ikiganiro muri ubu buryo. Ngiye kuguha microphone wowe Racine ubwo nuko muri busoze ni namwe muri busoze ikiganiro nge nabo ndi bwongere kuvuga. Ubwo ngubwo abari bwumve yago ntongiye kuvuga mu menyeko ikiganiro cyarangiye. Tugiye gukora kano kantu Racine. Ngiye kubaha iminota 5 we na Ish Kevin. Yose hamwe uruvanga buri muntu afite iminota 2 n'igice. Iminota 2 n'igice urakubitamo imirongo. Aho witsa urangije gukubita imirongo ya mbere Ish Kevin azamuka kubitiye. Ish Kevin wumva asoje amanutse ukubiti yawe niyumva agutega ugutwi niyumva umanutse usa nk'usoje akubite kugeza iminota 5 irangirira ntabwo ari bato buri muntu akubita ibintu biri mu mutwe muri style ye ashaka. Let's go. Guhinduka mfite inyota tsengera niyo nkunga ndarandatwa kandi ndeba mana ndema bushya gira ikigongo uhindura ibumba basobanzanye numva long time ndimo ndajya mumva ko ninda gupfa ingese ipfe niyambitse uruhu rw'inama na rw'uburu rwayise rihene mbinge mungu tazidikwa ho narishije icyaha n'incuti magara umutima warijimye umutima ndagutuka ngandi kujarajara mfite amaso nagonde bisinitse amataratara barambona bagaciro kunyuze ko barabaranye ne gusana samwa mu imana mara ndatwika ndaniba ndasinda ndabeshya ndashinjwa kurisha REAF iragoye TIAM irashonje TRUCT iragiye ROVE irakonje kugira nseke n'ikiri gitebe binereka imeye kugira umenyenge apane gice umugishindutse umugayo mindutse mbiro n'imbere ndi guhunga umuburesha nk'iridosi namenye ubwize ndi nkanyoni ya tweet ko mbonye umuntu umwe nawe cyanda gitwita nakoza amabara nk'umukuru rombye sinshaka kuba mu rudahoro rumba pa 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 wigiri. Okay, ngubu naje mutuze mbanyage ni nge ngo Imariya muziku yime maze mbafatire munda mbahabyirire mu ryisari ndi yobe mbacike heyo loud sound zani ibyo babuze ufata umugi kandi turabafata nta gusara nti ish bakanguru bahukuri nabivuze kuva kera kubirijwe mfite ubwarya ari hit imbandi sutse mu baswela mbakubujije mbatoza na beat ni kam kakano majoro turara dushaka do kana amahoro tubaha bro aya mabono yose turatato kripa wigiri hasi ndi foroma mfirima nkuko wa feeling agaragadi foroma mforowinga mfite hit irenze igingagi ni best ifite pisto cinci gine ndi nkarugagi uyu ni umuco wa rap si kanuni za rubumbashi life ni movie wambonye ute mugasobanuye housing ndi umujene gusa umutima waranduye umugese mwibi byuma ranci nkunda kurya inumva kujegeza nk'ipendi hene nzirikisha umweko narongo ya mabiti 199 saroma kuraga higa ndushaho 90 minota 90 muri match west coast east coast za 90 simuberwa niri kamba na gato muberwa n'urubuga n'uzikorera rap hari shyamba tera urumuba nkubajya amazi kubita mfite inyota nzakunywa tera gatebu yo rivumanya ari harindwa ho myatwe kuvuta ejo mundi kugira imana ko ibiswe ndemugira ibitenge bitumbi bitamba amagara bajyana batazi guhanga bujuje itaka. Okay, ngo music game jemo nije gisiga gikuru gihuru tonde rwizo mbeba zibonamo imvubu mbageranye migitugu nka kimwe cyamo butu sesese komba bagana maraso nyanwe isupu gisiga ngicyo kibagurukanye bakiraba cyari gito kibatira kuma baba banga batsumuriro ngo ubwo bagitwika ari kizima none nicyo kibacanye ho muri rutazima fuck these niggas mwibwira yuko murenze mwibagiza ko trap ishyaje zanye changes ndiri bagiza ari bibagiza rap ya fake ndi nani za kinani zutagiha respect kripa fiti soni ndeba hasi nkuwataye igice fita matwa tumva inama gusa yumvirije ri fita ibyaha byinshi kwa shitani ninge mugeni ndi nyamirura nuzifuze kunjya ndi kuri meni ndebira naterera agasozi ko gukizwa yewe ga yagusha naragera mu cyakabiri nkatangira hebeba yayaya isasa umutwe ati papa papa mbambamba mukaba rubuje be nkwanwanwa cyapyapya shitani aseka cyane ha ha no eh biyangiye hindutse imbo we
uzuye imigogo kuki nere imbutunga kumbwira muhinzi ibyako binyirukansa buhige sengera ndebe ko namara iminsi kuki nare tubuzima kare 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 cyangwa no gushaka imani wandi wendi mani mani tsegera cyane rwose gwenda mirimi iminsi yange yose yabaye filime filime mporuma mpiringa life ushirirwa has wigiri wigiri kripa twimanukire kripa has gaki tujye kwezi imihigo imbere Flex ni Ishkev muri Porch Range Benz impakesh nkuru murimo umuriro nimanukira low key not low cost we enigarukira OG ndi loco we popoz muri koko buri koko na ni so ni koko buri soko trap ishikoma fo allo allo ishwe karame karame bro ni vayo vayo please wait nambari namaze coke ni plot ni do ni Friday koko bean poni naje ndi kuzikubaka nezo Chauza garuku zichondi system da silamoni OG Nigga trapish wili Hong Kong Dore trapish muri Kongo Jina trapish muri zonza ma nigga fite kesh ni bitoto Ni bish ibe sheko tuzira nyurara ruita mika big G Ni beef na ma nigga yichi nara mabono ibi gira karingwi Wini puff puff wini kripa Party times wima rich guys Bla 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 shkrrrr Bafuga ndi kuba ka empire Trap house mjuka tirrrr Ungundu na nyanga the same time Urachari guchina Yombivuze nguteru mjinya Kripa muri hasi nga sima Unagute indi mubinga kripa pa from uburyo hela sinembi ice cream the hit kuri beat ndeba muri touch screen kurapa byari dream nibyo dusabye jam ibikomerezwa bucyambitarisa ko bean it's been a long time just a feel so fine sinigiza ntanabwa naniza uma all life ndakunginze sana tugira icyo dupfana ngufata akaboko mazungiraho tujyana nabiza kakunzwe nari iyo dutumbwe nafunzaga kweto kubona gufite life imbere urugendo please mama hirwe basunce n'ikiru nimba dufitanye isinde icyo utazi niki nabo mwise tafu ukomba kubita kanyafu bakaba nkagashishi ndashaka ko muri ruhandu nkikiye nka mama kugufatisha ngona n'inkuko ubundi ndi data ubwenge urarahurwa ibiherumetura urwo nakina giya magufwa reka mace nka caguwa pa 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 wigiri wigiri has nge big dealer ni bishirya nibyo yigira ni snitch nigga ni rimwe mu mara nka kwikiza ni kigari ni turyama kuko buriri ntibwinjiza eh baby ni rimwe nka yinjiza ni trapish kugasongero fata bengazis muri gero ibish fite koko dufate cup kfc nkoko dukate town eh nigga nituza nkubwiza ukuri has kripa ni solo la beer dance byine ni corona bro ni koraga fresh blunt nyiri gukorora for bro ni flex uri mask is friday ndaje koko bean Seguri chana room njihe bombo ni Na mafoto kuri plage mtoto bikini Inkoko kuri wine zontro nyinshi ji Isorora byeri night titikibi kibazo tondo Nintobora bank now nkore mula za mazontro Ni voila voila ngahinjana ngiyaje Inkabi mbayo cyeje bwa kabiri ndaje Kripa Has Flex